Blog Talk Radio. Bakunzi ba Radio Iteme nongeye kubasuhuza kandi mbahikaze mu biganiro bya Radio Iteme ni kuwa 13 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2021 ni Tereshimi Jean Paul mu kiganiro uyu munsi ndagira rero ngo mbashimire kuba muje kubana natwe muri ibiganiro ikiganiro cyacu cyo kuri uyu mugoroba kiratangiye. Kunzi baragitemere kanongere mbahe ikaze muri iki kiganiro turi kumwe na Ngombwa Benon nkuko mumaze kumenyera mu biganiro byacu uyu munsi rero turaba turi kumwe nawe mu isesengura ikiganiro cyacu rero kikaba babarire ndumva amajwi asa naho ari hejuru gatoya ego ndumva bikemutse turacyafite ikibazo cya micro kuko ndumva amajwi ari hejuru nizere ko biri buze kurangira. Bakunzi baraditeme ndumva hari disa n'ibikemutse reka nongere mbahe ikaze rero muri iki kiganiro cyacu tugiye guhita dutangira gahunda y'iki kiganiro. Amakuru cyangwa se inkuru zikomeje kuba mbi kuri Paul Kagame na guverinoma ye ni nyuma y'aho Perezida Museveni amaze kurahira ndetse murabizi ko Kagame we atabyitabiriye, twarabivuze ko ateganya kohereza inshuti Manase ni nako byagenze, ariko si ibyo bituma inkuru agira inkuru mbi. Ikibazo ni uko nyuma y'aho Perezida Museveni amaze kurahira yakiriye mu biro bye Perezida Nkurunziza akavuga ko ariho ateganya ndetse mu minsi ya vuba kohereza abashinzwe umutekano, inzobere mu mutekano abo yise my security people, kubonana no kuganira na Perezida Nkurunziza i Burundi, bakaganira mu magambo arambuye uburyo bazagirana imikoranire mu by'umutekano. Ibyo rero murabizi ko bidashobora kuba inkuru nziza na busa kuri Kagame na guverinoma yewe, cyane cyane ko amaze kugenda yiheza, buriya kuvuga ngo baramuheza nabyo byaba ari ukuvuga hari ko ari umuvictime, ariko yakomeje kwiheza muri East African Community. Ubu rero ingaruka zabyo nibwo agiye gutangira kuzibona. Mu ijambo rya Perezida Museveni yavuze ukuntu yashatse gufasha Gaddafi mu gihe yari haterwa n'ibihugu by'ibihangange. Murabyibuka ko icyo gihe ariko Kagame we yavugaga ati nabambwe navumwe
ngo kubera ko kandi yaje kuvuga ko zari nzika ku giti cye kuko ngo bari basanzwe bafitanye ibibazo. Irindi shyano ndetse n'ibyagaragaye muri kuriya kurahira kwa Perezida Museveni nuko Perezida Museveni yashimiye abantu baturanye, avuga Perezida wa ukuriye East African Community ubungubu chairman ari we Perezida Uhuru Kenyatta, avuga Samia Suluhu Hassan wo muri Tanzania, avuga u Burundi. Mu bihugu duhanye cyangwa se bihanye imbibi n'Uganda byari biteye isoni n'ikimwaro kubona Kagame wenyine ari we utaragiyeyo, ari we muntu waturutse hariya, ari we muntu wahakuriye yarahabonye ubuhungiro, akaba ari naho hamwe yitaga kera yatubeshaga ko ari iwabo hakabi. None Perezida Museveni wamwigishije uko baba Perezida yarangije nyine aracuka yigira akaraha kajyahe, uyu munsi ntashobora no kujya kumushyigikira ngo mu gihe cyo kurahira ngo nuko afite ibibazo ngo ashaka ko ababajeyi bagakemura. Ese imipaka yafunzwe na Perezida Museveni icyo ngicyo kutakibaza? Ese ibyaha byo kurya byose mu ijambo disikuru yavugaga Museveni avuga aho bagurisha amasukari, aho basagurira amasoko, basagurira abandi bantu baturanye, u Rwanda ntabwo rurimo, ntirwigeze ruvugwa. Nuko twihagije se ibintu byose turagura, ahubwo ku buryo Kagame yategetse abantu kujya bajya mu Bushinwa kurangura ibintu kugira ngo yite ko ari hahana Museveni, kandi ibyo ni wowe uba wirasa mu kirenge. Inkuru mbi zindi kandi sizo gusa nuko nyuma mbere gato cyangwa yuko irahira rya Perezida Museveni riba, nuko twamenye amakuru ko Uganda yasabwe kohereza abasirikare muri Congo. Bya bindi Kagame amaze iminsi asiragiza abashinzwe umutekano muri Congo, yifuza ko yagira avantage yagerayo mbere agakomeza agateza ibibazo. Muzi ko n'ubu kugeza uyu munsi uriya mu ambasaderi w'Ubutaliyani ibyo bitarasobanuka, kugira ngo yerekane ko hari impamvu zihutirwa zo kujya muri kariya karere, ibyo bikaba byarapfuye, bakamubwira gutegereza. Ubu bivugwa noneho ko abe bashobora kuzagenda nyuma, abasirikare b'u Rwanda bashobora kuzagenda nyuma yaba Uganda baragezeyo. Iyo ntabwo ari inkuru nziza rero kuri Kagame. Mu gihe Perezida Museveni yarahiraga, Kagame we yarimo ari mu bintu yasa nabyita ko aho yarahugiye, niba ari byo nakwita, yenda ntakoresheje imvugo diplomatike navuga ko yamwariraga mu bintu byo guha abasirikare amagrade. Biriya yari distraction, yagiraga ngo abariho baba abasirikare bababyina basimbuke bavuge bati twongeye twariye abari basuriyete n'abari bariyetna. Ibyo ariko nta ku bantu batazi procedure z'igisirikare nta kintu gishya kirimo. Iyo nka kuri yaramaze iminsi amaze gusoza amahugurwa y'abandi bari bagiye kubabariye abasuriyetena, ubundi abandi bari basanzwe bari basuriyetena cyangwa se abari bararangije ishuri umwaka ushize, bahita kenshi baba abariyetena. Ubwo nyine koko bigenda bijyana n'ingengo y'imari, ariko nta gishya kirimo, niko bigenda. Ariko we yahisemo iriya timing kuko yari azi ko agerageza gushaka distraction, avuga ati aba basirikare babe bahugiye muri ibi, n'abandi bose n'abavandimwe babo n'igisirikare cya RDF ari byo bintu bareba bahugiramo. Mu gihe yari kugaragara koko n'ubundi kandi ntibyabujije ko ari umunyantege nke, ari izole, none haravuga ati reka ndebe strategy nakora, ndebe ko naha abasirikare ngahindura bera mu gisirikare kugira ngo bari byo biba bivugwa muri iki gihe. Niko byagenze rero, yahaye abasirikare bagera kuri 100 hafi igihumbi cyangwa se kinarenga amagrade. Cyakora Benon ntabwo nta rocket science irimo. Turaza kugaruka kuri Damari uriya wari umushef d'etat major wa Air Force ugiye kuba attache militaire muri Tanzania. Numvise ari nko kumudegrada umuntu wabaye chef d'etat major w'ingabo zirwanira mu kirere, uyu munsi akaba agiye kuba attache militaire muri ambasade. Ntabwo ndabisobanukirwa, numvise ko ubundi ntabwo ibyo bintu sinzi ko ahandi ariko byakabaye, ariko iby'Ikigali ntabwo n'ubundi nzi ko bigira formule. Mu yandi makuru dufite ni uko Kagame nyine mu nkiri kuri Kagame arateganyijwe nk'uko nabibabwiye kuva kera,
arateganyijwe i Paris mu itariki 18 ushobora kugera ku itariki 16 cyangwa 17 noneho bashyizeho na liste y'abandi bakuru b'ihugu n'abahagarariza guverinoma bazaba bateraniye nabo bagera kuri 15 na Kagame rero arimo akaba 16 ariko bikanakomeza kuvuga ko na Macron ubwe ashobora kuzakomeza akazajya i Kigali nyuma yuko azava South Africa mu ngendo azagira muri Afurika ariko ni nyuma yuko Kagame ndetse na Tshisekedi n'abandi ba president n'abandi bakuru b'ihugu bateganyijwe i Paris mu bijyanye no kurwanya COVID ndetse n'ibintu by'ubukungu hari amakuru ababaje by'abanyamurenge nari nateganyije ko tuza kuganira na bamwe mu bantu bamenyereye kare ya karere ndetse abanyamurenge banaharanira uburenganzira bw'abanyamurenge nubwo twese tubakorera ubuvugizi naboneka turaza kubabwira ariko nuko nyuma yaho bamaze iminsi bahunga bicwa bakubitwa bateshwa ibyabo banyagwa ibyabo bagene wabo bari mu Rwanda bagerageje gukusanya imfashanyo kugira ngo zifashishwe abataye ibyabo guess what mutekereze icyabaye barafashwe barafungwa bafungwa na leta y'u Rwanda ntibafunzwe na Congo ntibafunzwe n'abamayimayi ntibafunzwe n'abafurero bafungwa na leta y'u Rwanda ibyo bikaba nyuma gato cyangwa se nyuma yaho harashize iminsi hariza kuri televiziyo barimo bazana aba expert b'abanyamurenge bavoka abanyamurenge aba opinion leaders b'abanyamurenge bavuga ngo bavuge ikibazo cyabo badvocate ikibazo cyabo ariko mbabarira umbwire gufunga umuntu ujyanye imfashanyo seriously gufunga umuntu ujyanye imfashanyo uri gukora ibikorwa by'ubutabazi lo minimum Kagame yakora ni ukure kuri ya muntu na leta ye akagera ahajya bakajyana izo mfashanyo zikagera ko zigenewe aramutse ari ufite umuntu kuko agenda beshya avuga ati njyewe narahaguruye igihe cyose nabonye abaturage barengana abantu bapfa legacy yashaka kugira ko ari uko yarengeye abantu bapfaga muri genocide akabarokora ariko mu gihe imfashanyo ntabwo ari imbunda imfashanyo zirimo imyenda n'utuntu twibanze zishyiriwe impunzi bagafunga abo bantu nitugira amahirwe tukabona mugenzi umuntu nako turibuze kubaza iyi nkuru neza turabimubaza n'ibitaba ndaza kubabwira icyo mbivugaho cyangwa se nuko byagenze mu yandi makuru taribuze gukoresha sengura ariko yenda n'ibyatuma Beno nushatse kubivugaho wabivuga ni amakuru yari umuvugizi wa Kayumba Christophe w'ishyaka rya RPD witwa Byiringiro Gasana uyu munsi yavuze ko asezeye muri iriya shyaka ibi binyibutsa igihe cya 2023 twagira mu ngo abantu bose bakoreraga twagira mu ngo bababwira kujya kuri televiziyo bakegura bakanabivuga bakavuga ko bigishwa amacakubiri barambiwe bategurirwa gahe byategurwa na Jacques Nziza ibingira n'abandi bose ntavuze amazina ariko benshi muri FPR ngo yari technique yo kugira ngo bamubuze abastaff murabizi ko aho Kayumba aho yakoreraga hose batangiye kumuteza bari abanyamakuru bandi bari bakoranaga ibiganiro baza kumwambura inzu naho yakoreraga byose bavuga ko bariho bamwirukana mu mazu none uyu munsi wari spokesman we nawe avuyemo Kagame rwose ateye ubwoba ameze nka wa muntu bavuze ngo wa mukobwa w'ushiristoni ati natutende wa mbwawe none dore ibyo arimo gukora ubu ngo arimo arashaka kwerekana ko mu Rwanda ngo hari ubwisanzure ngo yuko amashyaka ari represente muri politiki ariko ibitari mu kwaha kwe ntashobora gutuma rivuga umunyamakuru w'i Burundi yishwe witwa François Bizimana wakoraga muri zimwe muri amaradiyo bafunze amaradiyo y'Abarundi bafunze niba mubyibuka neza mumbabarire ngo nakoze ndaza kubikosora mu kanya ariko reka ngaruke ku by'u Burundi nako kuri uriya munyamakuru w'i Burundi hari
hari umunyamakuru wiriya witwa Radio Inzamba niwe muyibuka yakoraga hariya mu Rwanda mu minsi yashize leta y'u Rwanda yashaka nk'ishaka gukora sinye ko ishaka gukora umubano n'u Burundi bafunga ariya maradiyo yose sinzi niba ari ubusabe bw'u Burundi ariko bimwe twavugaga ko ntiwizere igisambo nka kiriya kizakwiba kizaguhemukira kizakwica umunsi cyabuze ibyo kirya umunyamakuru François Bizimana wa w'Inzamba yapfuye urupfu rwe gupfa si cyo kintu gitangaje urupfu rwe ruteye ubwoba n'ukuntu barwanditse mu itangazamakuru mu Rwanda bavuze ko ngo yari atwaye moto ngo ikagonga igare hanyuma uwo igare agakomereka ariko wa moto agahita apfa sivupure ntabwo ari ibyo gusa noneho n'itangazamakuru naryo rishobora kuba navuze niyenda bashaka kuturekera natwe kugira ngo tumenye icyabaye ariko batakivuze banditse bati imota nako François Bizimana yari atwaye moto nshya ati yari ikiri nshya nta hantu bigeze bavuga ko yatari yambaye kasike uretse ko n'ibyo bashyizeho ku mafoto bigaragara ko ariho kasike yenda ishobora kuba atari iyo moto yenda ari ifoto bashyize ariko nta kivuga ko atari yo bagashyiraho moto kuko nshya barangije bati yagonze aturutse inyuma umunyegare arapfa umunyegare ntiyapfa umumotari aba ari wupfa ariko si n'ibyo gusa yenda hari abashobora kuvuga ati wanze kuvuga imbaho oye gira by'imbaho ni ibintu byari ni setup ni ibintu bashaka kujyana ashobora kuba abantu ariyo bavuge bati n'imbaho zo zamwishe n'ibindi oya yagonze igare umunyegare arakomereka wari utwaye moto arapfa ariko kuvuga ngo yari atwaye moto nshya yambaye kasike nta hantu hamwe bavuga ko atambaye kasike ariko si ibyo ikibabaje kurusha ibindi ni uko ngo imodoka zikora ubutabazi zandi bita ngo niba mbangukira zaje zigeze aho ngaho akisida yabereye zitwara umunyegare wakomeretse zisiga uwapfuye zisiga uwapfuye araza kumbabarira zisiga uwapfuye ariwe uwo mumota ariwe Byiringiro François nako Bizimana ngicyo rero ikibazo cyo uwapfuye niwe zasize ku karubanda ku gasi batwara uwakomeretse uwo munyegare ngo yahamaze isaha n'irenga bataraza kumutwara ngiyi nkuru ya François Bizimana noneho mwebwe ari mwe muvuga ko mwikorana analyse muvuge ko uwo muntu koko ata uwo muntu atishwe iyindi nkuru nzagarukaho mu kiganiro cyo kwa kabiri ni inkuru y'imibiri ikomeje gutaburwa ku Gisenyi iyo nzayigarukaho mu kiganiro cyacu cy'igihe n'iki reka soreze kuri iyi nkuru bavuga ko leta y'u Rwanda igiye n'ubundi kongera kwakira impunzi za Syria n'iza Iraq zizajyanwa mu Rwanda mubyibuke neza yuko ibi byabanje gukorwa na Israel n'amafaranga ntabwo ari ubumuntu ni uburyo bwo kugira ngo bacuruze Denmark ngo niyo izabaha amafaranga kugira ngo bakire izo mpunzi zimwe ziriho ziganjemo izo muri Syria zavaga Syria n'izindi zavaga muri Iraq nkuko nawe mbivuze iza Israel nizo zabanje ubu rero murumva Kagame we akomeje izo mu hanze akomeza kuvuga ko u Rwanda ari ruto ariko izi mpunzi avanamo kashe n'izindi mwibuka yajyaga kugura muri Libya zo nta kibazo Banyarwanda kazi rero icyo nicyo kiganiro cyacu muri aka kanya ariko ndagira ngo mbe ikaze bwana Benon Ngombwa bwo ndavuga ko iki kiganiro cyacu nibyo turi buze kugaruka ariko aha ngaha muri sesengura ndagira ngo uretse icyo Benon ashaka kuvugaho muri ibi byose ariko cyane cyane igihe cyo nifuza cyo namutumiriye no kugira ngo adukorere isesengura kuri yarahira rya President Museveni abaryitabiriye ndetse n'ibyariranze Benon reka nongere ngushimire kandi nguhe ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu mugoroba niba unyumva
reka mbanze numve ko mikro yafunguye hanyuma duhite dutangira ikiganiro. Urakoze Jean Paul. Ndagushuhuje nshuhuje abanyarwanda ari abari mu Rwanda ari n'abari mu mahanga. Nishimiye kuba turi kumwe nanone muri ikiganiro kugira ngo tuganire ku bibera mu gihugu cyacu ndetse n'aho dushaka kugana. Urakoze ubwo turi kumwe. Ni jyewe ugushimiye cyane Benon, kubera ko isesengura ryawe ni byiza, abantu barabikunda, ariko no kuba dukomeza gusobanura kuko abanyarwanda n'abadukunda ibijyanye bimwe tuba twasomeye ibindi, kandi no kuganira ibiba bitagaragarira amaso ya buri wese wasomye. Benon rero reka nongere ngushimire. Ndagira ngo mbere ko nguhe ijambo ariko mbanze nisegure ku bantu nagiye nkoresha kuri Perezida Ndayishimiye, nkavuga Nkuru Nziza. Ni Ndayishimiye Evariste, ntabwo ari Nkuru Nziza, no kwibeshya. Ndagira rero ngarukiye kuri Bwana Benon, tuhere kuri iyi nkuru yirahira rya Perezida Museveni. Museveni yararahiye ejo, abantu bamwitabiriye bari benshi cyane cyane ugereranyije n'uko korona imeze muri iki gihe, ariko byari ikibazo kubona umukuru w'u Rwanda atarahagaragara. Uretse ibyo, hari amajambo yagiye havugirwa mu disikuru ya Museveni ndetse n'ibyagiye bivugirwamo. Uribaza ko mesaje buriya Kagame yatanze muri uriya muhango Benon, uribaza ko bizakirwa bite cyangwa se mu maso y'abari bahari babifashe bate? Urakoze Jean Paul. Ni ibintu byateye isoni, biteye isoni igihugu cyacu, umuyobozi wacu w'u Rwanda, kubona amahanga ari abakure ari n'abo hafi baje kwitabira irahira rya Perezida wa Uganda, ariko Kagame we ntaboneke. Ni ibintu by'urukoza soni. Ndashaka kugira ngo abaturanyi bose baraje, Tanzania, Kenya, Burundi na Congo, bose baraje, na za South Sudani, hari abavuye kure cyane za Zimbabwe, Namibia, abantu bavuye kure no hafi. Ariko noneho turarebera mu kimukino cyane cya East Africa. Ni ibintu bimwaje cyane kubona umukuru w'igihugu yabishyize mu kato, akihisha nk'uko yigeze kubishinja nyakwigendera Nkuru Nziza, avuga ati Perezida Nkuru Nziza yabaye mu bwihisho, ntabwo agaragara, nta uzi yari. Ariko nawe niko bimaze kumera. Ni ibintu bimwaje. Turabizi ko Uhuru Kenyatta ariwe yasimbuye Kagame ku mwanya wo kuyobora East Africa, ariko mu gihe cyose Kagame yayoboye East African Community umwaka w'igihe yari agezweho, akaza kuzamo na COVID bigatuma atindaho hafi yayoboye nk'imyaka ibiri, nta nama yashoboye gukoresha ngo ahuze abayobozi bose ba East Africa kubera imyumvire mikeya ihari. Ni ukuvuga ngo nta kuntu yari guhuza inama. Umupaka we na Uganda ufunze, yarafungiranye abanyarwanda mu gihugu kuba tudashobora gusohoka. Afitanye ibibazo n'u Burundi, naho umupaka umeze ufunze. Tanzania ari uko, bapfa bafitanye ibibazo bijyanye n'imisoro icibwa abatanzania, bijyanye n'amabwiriza u Rwanda rushyiraho ya COVID, ariko mu by'ukuri abangamira abantu, ukabangamira abaturage b'u Rwanda, kumva ko ari nako yabangamira n'abatanzania bahaza, ibyo bikananyana. So inama yarinze arangiza manda yo kuyobora East Africa atabashije gukoresha inama n'imwe. Noneho tugiye mu irahira, ananirwa kujyayo. Museveni yabashije kumutumira, we yamuhaye invitation, aramutumira kuzitabira ibiro byo byirahira, yirengagije n'amagambo Kagame ahora avuga n'ejo bundi hashize iminsi mike yamuvuze havuga ati
Burundi ho turimo turashaka hari kizere kibazo byacu bizakemuka ariko majyaruguru yavugaga Uganda ati ho nta kizere gihari ati sinzi nicyo dupfa ariko Museveni yarenze kuri ayo magambo amuha invitation ariko no kujyayo biramunanira nta niki byaranumvikanaga gihe mbere yenda hari n'abantu bakekaga ko yakwiyumanganya akajyayo ariko uko Kagame ateye cyangwa se n'imikorere ye nta kuntu njyewe rwose nabibonaga kazanajyayo kuko bishingiye ku bashyitsi bose bari bahari ntabwo yari kuba agiye kuhasebera n'ubundi yari kwakirwa te se na Museveni yari kwicana te na Ndayishimiye yari kwicana te naho Uhuru Kenyatta mu gihe yafungaga imipaka y'u Rwanda n'Ubugande Uhuru Kenyatta tuzi ko yaje mu Rwanda akamusanga igabiro hari umwiherero w'abayobozi akajya kumubaza impamvu zo gufunga umupaka w'u Rwanda na Uganda amumenyesha ko ari ibintu bibangamiye East Africa amubwira ati rwose ibintu ntabwo ari byo ariko tuzi ko Kagame atigeze yumva inama za Uhuru Kenyatta ahubwo niho yaje kuza gukora ikiganiro avuga ngo nubwo waba ukunda Museveni njye ntabwo ibyo muvuga ngo akunda East African Integration ati ntabwo ibyo mbizi ati ntabwo yaba akunda integration ati kandi byambangamira ubwo avuga ko hari abantu yenda baba baramuhunze bagera i Bugande yashaka kubafatirayo ntibimugendekere neza ubwo nibyo yari farengaga so abayobozi bose bari bahari muri biyarahira ni abantu bagiye bakubana intugu na Kagame bamubwira amafuti ye bamubwira imiyoborere mibi ariko akanga kubumva so yari afite ikibazo gikomeye cyo kuba yajyayo nta kuntu yari kujyayo koko niyo mpamvu byamunaniye akagenda agafata akohereza Nshuti Manase Manase rwose akajyayo ni nk'aho n'ubundi u Rwanda rutari ruhagarariwe urebye ukuntu bashimiye ibihugu byose baturanye ubucuruzi bavuze Kenya bashimira Tanzania bashimira Congo bashimira Burundi Burundi mu by'ukuri nta n'umupaka buhana na Uganda hagati harimo igihugu cy'u Rwanda nicyo gihana umupaka direct na Uganda ariko ubwo urumva ukuntu bemeze kugira ngo basimbuke bajye basimbuka u Rwanda bajye gushimira Burundi ko bukorana ubucuruzi na Uganda ubwo u Rwanda nta kindi bigaragaza biragaragaza uburyo ruri isolated in the region but mu karere ariko no muri Afurika muri rusange ibyo bifite rero ingaruka buriya no ku baturage cyane nta n'ubwayo no kuri Kagame gusa bifite ingaruka ku banyarwanda iyo wumva ibindi bihugu byose byo mu karere bifitanye ubucuruzi ariko u Rwanda abanyarwanda akabafungiranye badashobora gukora ubucuruzi mu karere ibyo ingaruka ni ubukene bukomeye mu banyarwanda ariko noneho no ku musoro kuko umusoro uturuka mu bucuruzi abaturage baba bakoze ubwo rero nyine ni iterambere ry'igihugu rirahadindirira niyo mpamvu ubona u Rwanda buri gihe inguzanyo buri gihe habaye inguzanyo za IMF ibihugu by'amahanga batwemereye inguzanyo aho hose ni ingaruka zikomeye ariko bikakwereka ikintu nyine kibabaje cyane cyo kuba u Rwanda rugiye mu kato abanyarwanda bameze nk'abafungiranye bazibera mu mahanga uwo munsi nakurikiranye amakuru yo kuri televiziyo y'u Rwanda nta kintu kijyanye n'irahira rya perezida wa Uganda bigeze bavuga ayo ni amakuru yo mu karere ari kujya gusanga ugasanga barasimbuka baravuga ibintu byabereye muri za Siriya ibintu byabereye muri Amerika ibintu byabereye i Burayi ugasanga abanyarwanda amakuru bakeneye n'ay'ibihugu baturanye kuko niho bafite ubushobozi bwo kujya gukorera ubucuruzi abanyarwanda burya benshi bafite imiryango y'i Bugande bafite imiryango iri mu karere kose Tanzania Burundi ariko noneho iyo ugiye kubera ibibazo bya Kagame yifitaniye n'abo bantu ugafungira n'abanyarwanda ugatuma batamenya ibibera hanze y'umupaka w'u Rwanda
opportunities zihari bashobora kugenda bagakora mu byukuri n'ukugira urwanda gereza aho urwanda barugeje n'ukuba byaragaragaje ku rwanda ari gereza abanyarwanda benshi rwose nta nubwo bazi ibibera mu karere rero na East African Integration umvisha Museveni avugaho Kagame arasa nkaho akuyemo abanyarwanda gahunda ihari yo kwihuza ntago bayirimo ntago bazi birimo kuba rero ni ibyago rwose ni isoni kuru ku gihugu cyacu akoze Jean Paul urakoze cyane Benone ndagira ngo tukiri aho ngaho ariko muri mu bantu muri disikuru ya Museveni hagiye hagarukamo ikintu cya Pan-Africanism ibintu ubundi na Kagame nawe yakunze ashaka kwiyidentifiya nabyo inshuro nyinshi ariko nibura Museveni afite credential ashobora kuvuga abo yafashije ashobora kuvuga baturutse iwe ashobora kuvuga ashobora kubona abamutangira ubuhamya muri Chad Mozambique cyangwa na Tanzania n'ahandi ariko hari ikintu kimwe Museveni yagiye agarukaho mu karere ubona ko harimo afite ikintu cya passion ndetse n'ubu Pan-Africanism at least muri gahunda ye ibi nanabibonye mu kiganiro yagiranye na perezida w'u Burundi Ndayishimiye Evariste aho yavugaga uburyo yafashije u Burundi muri 2015 avuga abantu bose babandonye u Burundi atari ko wowe waraje nirikunda ndaza kugerageza kuba nakumvisha ako ka video ariko ntabwo kari muri studio gusa hari itandukaniro rikomeye respect Kagame ashaka ishakisha igitugu n'iterabwoba urebye ibyo Museveni yakoze harimo ikintu cyari gitandukanye ndetse ushobora no kuvuga kuri iriya uriya muvugo w'umwana wa Okero yavugaga ko bavuga ko Museveni atari umuntu assassinating abantu bamurwanyije cyangwa se yarwanyije ibyo bintu muri ihe ryo kugira ngo ibyo bintu bibonute ubona Kagame yabivanamo isomo muri ihe kugira ngo kugira ngo yenda nibura avuga ati naho mvuga ibya Kayumba mukanya bya Kayumba Christophe uburyo umuntu umuvugizi we ubu ngubu bamusabye kwegura ibi ko yigiye i Bugande kanabivuga ati niho nakuriye kuki ibi bintu atabivana mu isomo nubwo nanjye mbaza nka mwarimu bwana Benoni urakoze Jean Paul buriya ubutegetsi busindisha kurusha inzoga ubutegetsi busindisha ubutegetsi yatsinze ubutegetsi gusa nakuriye nakuze mbona abasinzi umuntu ukabona yasinze ariko akagenda ashaka nko kuvugisha abantu mu muhanda ariko n'abantu bari basanzwe bamuvugisha bakamuhunga kubera ko bazi ko ibyo avuga ari ay'inzoga ikibabaje mu Rwanda ni uko dufite umuntu w'umusinzi wasinze rwose washizeyo ko n'ibyo avuga ubona wagira ngo ntago ari muri senses ze nta hantu biba bihuriye na reality y'ibiri on ground ariko ikibabaje ni uko abantu bakaba ari bazima bari soba bajoyini basanga umusinzi abyina imbyino z'abasinzi noneho bakamusanga bagafatanya nawe kuzibyina nibyo bya Kagame yasinze ubutegetsi noneho ugasanga hari abantu mu byindi ruhande imbyino rwose zigaragara ko ari iz'ubusinzi ikintu cya Pan-Africanism wavugaga Museveni yakomeje kuvuga ni ikintu cy'ingenzi Kagame koko nawe yigeze kuvugaho ariko
ashobora kuba yarasanze kitamusavinga kitamufasha muri gahunda ze zo kuyoboresha igitugu none ahubwo we ahita arizotinga ku kintu cya kintu ujya wumva ngo ndi umunyarwanda ndi umunyarwanda abantu bashyiramo icyo kintu cya nationalism kumva bagomba kumva ko ari abanyarwanda in the whole world mbere yo kuba abantu ni abanyarwanda batandukanye n'abandi bantu bose bo ku isi icyo ni ikintu bikoreshwa abanyagitugu ujya ugiye ugasanga no muri za North Korea mu bihugu byose birimo ubuyobozi bw'igitugu usanga harimo icyo kintu cya nationalism kubatandukanye n'abandi bantu bo ku isi mwe mukumva muri isolated ubwo n'imitekerereze yanyu igomba kuba iri isolated mudatekereza nk'abandi akabona ukuntu noneho abayobora nabi abicamo abashaka kuko aba yabakuye mu bandi bantu muri rusange akabashyira ku ruhande akabona uko abamaneginga muri ku ruhande uko yishakiye nk'icyo kintu nk'iyo wumva abantu bavuga ngo ndi umunyarwanda burya ntabwo ari bibi kuvuga ngo ndi umunyarwanda kuko abanyarwanda ariko turanabizi ko no mu mateka u Rwanda ntabwo rugizwe n'abantu kuko hariho abantu wanazura ibisekuru by'abantu b'abanyarwanda ariko wazura ba sekuru zabo bakomokaho mu bihe runaka generations zitari nyinshi ibisekuru bitari byinshi ugasanga baje batamenya ubabwiye ngo u Rwanda batamenya ko hari umuntu ubakomokaho noneho ubu waba uvuga ko ari n'umunyarwanda ibyo ndabivuga mbishingira ko u Rwanda rugizwe no rwagiye rubaho ruvuye mu kwagura igihugu hafatwa uduhugu ubwami butandukanye bwari bugize kaya karere harimo Buganza Igisaka Ubungwe ibihugu bitandukanye so harimo amoko harimo abanyagisaka ubwo nabo bakabaye ntabwo ikintu cyo gufungirana abantu bakavuga ngo ikintu tureho cya mbere ni ubunyarwanda ubunyarwanda indangagaciro z'ubunyarwanda ikintu cya mbere gikwiye kuba kiranga igihugu cyacu ni indangagaciro z'ubumuntu ubumuntu abantu bakumva ko ari abantu bubaha ikiremwa muntu kandi bashaka kubana n'abandi bantu bo mu karere ndetse muri Afurika ndetse no ku isi hose kuko turabizi ko hari n'abanyarwanda mu gihe cyo gukata imipaka bagendeye hanze y'u Rwanda ari abari muri Congo ari abari muri Tanzania ari abari i Bugande ari abari no mu Burundi igihe kimwe bari bazi ko ari abanyarwanda ariko kubera imipaka yakaswe n'abakoloni bisanga bari muri ibyo bihugu by'amahanga ariko mu by'ukuri ari bene wacu rero ntabwo ku bijyanye na regional integration abanyarwanda ntabwo dushobora kwishimira cyangwa se kubona inyungu iyo ari yo yose mu kuba isolated mu gushyirwa mu kato perezida Kagame akadushyira mu kato akadushyira ikintu cyo kumvikanisha gusa ngo umunyarwanda ni umunyarwanda noneho akadutanya n'abavandimwe bacu bo mu karere avuga ikintu kimwe gusa ngo baratwanga ariko mu by'ukuri nk'uko twakomeje kugenda tubivuga we yiyitiranyije n'u Rwanda nicyo kibazo yifitiye agenda akagirana ibibazo n'abantu hose abaturanyi kubera kutumva inama we yumva ukuntu mu Rwanda avuga ibintu ntabe cyarenge indi w'umucyarengeza akamwica umucyarengeza akamufunga akumva ko ari nako agiye kugenda akabwira abantu bo mu karere abo mu karere rero banamurusha ikonome hafi ibihugu byose baturanye bimurusha ikonome ubutunzi nta mpamvu n'imwe yatuma bumva ibitekerezo bye bicuramye iyo babyanze rero abihinduramo ko bamwanga ariko ntanavuge ko bamwanga ngaza bw'abanyarwanda tubaye abantu baranyanga ahubwo akaza akavuga ngo ibihugu duturanye byanga u Rwanda ibyo ni ibintu bibi bisubiza nabi inyuma igihugu kuko ni uguhoza igihugu ku nkeke tuzi ko guhera yafata ubutegetsi nta gihe yari yavuga disikuru
ngo ayirangize atavuze ngo adashizemo ngaho twavuye adashizemo ngo intambara twiteguye kurwana nubwo ngo ahora abanyarwanda yabashyize muri mudu y'intambara abantu gutegetse gafatwa kubana yafata ubutegetsi kugeza n'uyu munsi rero ibintu byavugirwaga muri yarahira rya Museveni mu byukuri yigiye neza kutajyayo kuko ibyavugwaga ni ibintu bitandukanye cyane n'ibitekerezo bye ibyo avuga buri munsi kuko ibyo buri munsi ni intambara ibyo buri munsi ni uguhangana ibyo buri munsi ni baratwanga ibyo buri munsi ni ukuvuga ngo ndaza gukinga inzu yanjye nyisakare tugumemo hano urumva ubu iyo myumvire yo kuvuga ngo ijambo ejo bundi yavuze ngo arashaka gukinga agasakara aya ni amagambo adakwiriye kuba avugwa n'umuyobozi wo muri iki gihe mu by'ukuri iyo ndamwumvishije neza usanga Kagame ntabwo ari umunyapolitiki ni umuntu winjiye mu gisirikare situation just he stand a politician by the situation ibintu byagiye bibaho mu Rwanda nibyo byaje gutuma yitwa umunyapolitiki ariko nta traits nta ndangagaciro z'umunyapolitiki mwiza afite kuko ikintu arimo gukora ni kimwe ni ugushyira mu kato abanyarwanda waruvuze ku muvugo w'umwuzukuru wa perezida wa former president wa Uganda bita Tito Okello umwana we koko yavuze umuvugo atangira asobanura ukuntu ari umwuzukuru wa Tito Okello yahanganye cyane mu bintu bya politiki na Museveni barahangana kugeza igihe nyine Museveni ari we waje gufata n'ubutegetsi ariko umwana yamushimira akavuga ati turagushimira yuko ikintu cyitwa political assassination assassinating your opponents kwica abo mutavuga rumwe ari ibintu bitaranga imiyoborere yawe icyo ni ikintu gikomeye aravuga ati ndetse ikibigaragaza ni uko abana b'abayobozi mwahoze muhanganye ubu mukorana turabizi neza yuko umuhungu wa Idi Amin ubu ni ukuriye intelligence wa Tito Okello uwo ngo bavugaga umuhungu we ari muri Ministry of Foreign Affairs abahungu ba Amin benshi bari muri parliament n'abadepute ntabwo bisobanura ko basi badafite amakosa bakoze mu buyobozi ariko Museveni yabasha kumacyuwaringa politikale yumva ko amakosa y'umubyeyi ntahuriye n'umwana kandi noneho ntiyabwira n'abana ngo kugira ngo mbashyire mu buyobozi mugomba kuza muririmba ibibi byabaso mugasobanura ubuhemu bwasi ubwo bakoze oya abo bana bari mu buyobozi akenshi uzanasanga batanemera n'ibibi base bakoze cyane cyane nk'iyo ugiye kumva abana ba Idi Amin usanga bavuga ati burya data yayoboraga neza yubakaga imihanda yakoraga ibiki ntiwanabarenganya nyine kuko ibibi byinshi abayobozi bakora burya ntabwo babikora bari bicanye n'abana babo abana babo baba ari inzirakarengane icyo bazi ni uko se aza mu rugo afite urukundo abagaburira n'urwo rukundo babazi noneho ntabwo koko Museveni yamenye ubwenge bwo kutajya kubabwira ngo kugira ngo dukorane ni uko mutuka baso kuko nta nubwo bazi igituma batuka base ariko Kagame ko tubizi abantu bose bari bari muri leta yasimbuye zo kwa Habyarimana yewe nabo kwa Pasteur Bizimungu nta n'umwe wabona bari kumwe ahubwo abenshi agenda bahiga abica akabyivugira ati tuzabamara tuzabica noneho n'abaje bamufashije mu ntambara barimo basetse ndashonga n'uwakanyarengwe bose nta n'umwe wabona bagenzi be bamufashije bakaregeya buriya ni ingorane zikomeye Kagame nibyo navuze ko ubutegetsi busindisha kurusha inzoga ariko na akaga kuba hari abantu bamufasha kubyina kuko bituma
ubusinzi bwe buba bwinshi akibwira ko ibyo akora ari byo burya hari abantu bamutiza umurindi ariko mu by'ukuri iriya niba yarakurikiye umuhango w'irahira akareba iwe yarahira ibyo avuga guhangana n'abaturage avuga kubamara avuga tuzabarasa ariko akareba uriya muhango wo kwa Museveni wabaye havugwa regional integration havuga guhamya ubucuruzi n'ibihugu baturanye ntekereza ko rwose uriya munsi ntabwo wamugendekeye neza nk'uko wabivugaga yenda yihishe muri icyo kintu cyo kongera kuha amapeti y'abasirikare ariko ntabwo wamugendekeye neza kuko yabonye ahantu amaze kugera uburyo amaze kuba isolated areba uburyo amaze kwa isolatinga abanyarwanda niba yanishyiraga mu kato wenyine ariko ntashyire mu kato abanyarwanda kuko abanyarwanda ntaho bahuriye n'inzangano ze n'abayobozi bagenzi be ariko agomba kuba yaricaye akareba aho ageze akareba uko amerewe uko ari mu kato uwo munsi ntabwo wamugendekeye neza ahubwo nyine nk'uko tubizi ayobora u Rwanda ku bintu byo guhamura abaturage ababwira ati si yose ubundi ava akora contradiction rimwe ababwira abanyarwanda ko isi yose ibanga ariko ubundi akanababwira ko ari ku isi hose ahantu hose ahari umuntu utamukunda umuntu wamuhemukira umuntu utavuga rumwe n'ubutegetsi bwe ntaho yamucikira ku isi hose ahari niko kuri uba warabonye ejo bundi nk'uko wabibonye yohereje badani munyuza ngo bajye muri Tanzania kuburana na polisi yawo biya nta kindi ni ibintu byo gutera ubwoba abanyarwanda ngo dore no muri Tanzania dufiteyo turahagera dore dani munyuza yari ariyo ubwo yari ari mu mishyirano ariko ni ibintu bitera ubwoba gamewe ari mu kato gakomeye cyane kandi aranashyiramo n'abanyarwanda n'igihugu cyacu muri rusange ari byo bishyira bizana ubukene bukomeye ku banyarwanda no ku gihugu amadeni ndengakamere ibintu bibabaje cyane narasoza ndashaka kujya kuriya Kagame we umuntu watangazwa n'imikorere y'ubu sinzi ko hari umuntu yari gitangaza ahubwo abantu bose no kugerageza kureba umusanzu buri wese yatanga mu kugira ngo iherezo ry'ubuyobozi bwe bibeho kuko byaramunaniye uhereye mu gihe itegeko nshinga bashaka kurihindura ejo bundi ajya kongera kwiyamamaza mu gihe manda ze zari zarangiye niho hantu Kagame yaciye umurongo yuko rwose yarangiye nta rugarukiro agifite tuzi amagambo yivugiye ku bijyanye no guhindura itegeko nshinga asobanura ati mwebwe impamvu mumbwira ngo nzahindura itegeko nshinga ahubwo niyo mpamvu ntazarihindura avuga ati muravuga ngo ngo ninjye muyobozi mwiza uhari ngo ningenda bizamera bite kandi ati iyo niyo mpamvu ahubwo ngomba kutarihindura havaho kuko bivuze ko baye narayoboye iki gihe cyose akaba nta muntu wansimbura yaba bisobanuye ko nayoboye nabi ngiye guhindura itegeko nshinga nkanakomeza kuyobora nabi kuko niba mu gihugu cyose nta muntu wansimbura narayoboye abantu bose singira umuntu nzamura ngagere ku myumvire yo kuyayobora igihugu avuga ko nkora ubusa nshaka guhindura itegeko nshinga nkanakomeza gukora ubusa iryo ni ijambo rye yivugiye akava hamwe ahandi bakabimubaza akavuga atariko ibyo binabisobanuye kenshi ku itegeko nshinga ntazarihindura atariko mukomeza kubimbaza ariko se mwategereje mukareba mukazancira urubanza icyo gihe kigeze mukareba niba nanarihindura koko ariko ayo magambo yayaciye ku ruhande aragenda akora ibinyuranye n'ibyo yivugiraga ahindura itegeko nshinga bivuga ko rero yayoboye nabi ko abyemerera mu myaka yose yamaze ku buyobozi noneho yanahinduye itegeko nshinga kugira ngo akomeze ayobore nabi ubwo rero nta muntu bikwiriye kuba binatangaza ahantu agejeje igihugu cyacu mu karere abanyarwanda nyine n'ibyo yemereye ko yayoboye nabi agiye gukomeza kuyobora nabi ahubwo
ni igihe cy'abanyarwanda kuvuga ngo niki barimo gukora kugira ngo iyi miyoborere mibi igere ku iherezo noneho igihugu kizazahuke gitangiye kibone imiyoborere myiza kizamuke nk'uko bigomba kuba mu by'ukuri bigenda naho Kagame we ntahagi ntacyo gikora gitangaje yararangiye nta cyiza na kimwe umuntu yamutegamo urakoze Jean Paul reka nongere ngushimire Benone kuri iyo intervention yawe usoje neza ndagira ngo mbonereho no kubwira abadukurikiye bakunzi ba Radio Iteme ko ubu noneho uwo twifuje kuvugana nawe kuri ikibazo cy'umurenge tutari butindeho ariko tugira ngo dusobanukirwe cyangwa se dufate akanya gatoya tumubaze ibibazo yenda nka bibiri noneho nawe adufashe kumva ikibazo kiri mu murenge arahari yageze muri studio ni bwana Mukiza Kigungwa akaba ari umu community leader cyangwa se umwe mu bayobozi wanayoboye muri community muri community y'abanyamurenge batari bake akaba rero nifuje kuganira nawe nyuma ya development ibintu bibiri ni imyigaragambyo iteganyijwe muri etazi nibwo aratubwira niba etazi ni gusa cyangwa ari n'ahandi hose umunsi w'ejo n'umunsi w'ejo ntabwo ari kera aho bavuga ko ari imyigaragambyo izakorwa mu mahoro bamaze iminsi mubona ibintu byitwa Save Mulenge ndetse bakayita Mahoro Peace Association Voice of the People ibyo rero ni bimwe mu byo twagiye tubona batangaje ariko hari n'ibitangazo bitandukanye bitari iyi fire muri iryo tangazo bavuga ko mu maleta yose aha muri Amerika hazaba imyigaragambyo ejo ndagira ngo mbere yuko mubaza kimwe mu bibazo n'ababwiye tugitangira muri studio mbanze mubaze muhe ikaze nako nirangiza mubaze n'impamvu iyi myigaragambyo bayiteguye ndetse n'icyo bategereje cyangwa se bibaza izageraho cyangwa se izacibinga ndagira ngo nguhe ikaze Mukiza Kigungwa niba unyumva ikaze muri studio za Radio Iteme uranyumva Mukiza ndakumva bwana Jean Paul uko wari ubivuze ndagushimiye cyane ko ntabwo wari umwanya munini witeguye kandi ndabizi ko byagufatiranye ariko wihanganye uza kutubonera akanya wakoze cyane kuza muri studio ntabwo ngutindana ariko ndagira ngo unahite unakomereza aho tubwira imyigaragambyo y'ejo mwahamagaye muratekereza ko cyangwa se izaba ryari mwabitekereje mute mutekereza ko izava ku iki bwana Mukiza imyigaragambyo y'ejo twayiteguye cyane cyane abantu batuye hano muri Amerika hose mu masteti n'abandi bagiye bazigana bazabikora nabo ejo mu yindi migabane ariko cyane cyane ni hano muri Amerika uko twabiteguye rero twabwiye ababishinzwe hano abapolisi baratwemerera hanyuma tubiha twandika inzandiko tuziheza ababishinzwe nyine abantu bose bari bafite utuzi uyu munsi w'ejo ndetse n'abana b'ishuri nabo ababyeyi babo bandika inzandiko bivuga kuko abana abantu bose b'abanyamurenge bafite ikibazo kandi icyo kibazo kigomba kumenyekana ku isi hose bakamenya ibibazo dufite bose dufite ibibazo biremereye cyane nuko isi rimwe na rimwe yirengagiza ibibazo ariko turabifite rwose byumvikana ibibazo bikomeye rero nuko twateguye imyigaragambyo nta gushidikanya ko mufite ibibazo bikomeye birimo ubuhunzi nagiye mbivuga utaraza kwicwa ndetse mwebwe nta nubwo mufite isoni zo kuvuga ko muriho mukorerwa jenoside kuko muvuga ko abatagetingwa cyangwa se abo bariho bagendereye kwicwa ari ubwoko ari etni y'abanyamurenge ibibazo by'ubuhunzi bimaze iminsi bivugwa njyewe nabivuze inshuro nyinshi cyane cyane ndetse rimwe abantu bakavuga ngo ni propaganda ngo ntabwo hariyo ubwicanyi muri kiriya gihugu
nako muri kirya gice cyanyu ariko ejo bundi impunzi z'ejo bundi zabaye izakanguye abantu benshi bamwe bari batsinziriye n'abatamenye bakomeye babona ko cyafashe indi ntera ese uyu munsi naho zensoma mbona ko ngo makanika yateye cyangwa seza gutera bimwe mu bice by'abamayimayi wibaza ko gutera kwa makanika niba nawe ubikurikira nk'uko mbikurikira bishobora kongera umuriro cyangwa uratekereza ko ahari byatuma bubaha kariya gace yenda nawe baza kubikorera ejo bakavuga bati bishobora gutuma bongera bakadutera noneho bikabaho cyangwa mu kubahana hagati yabo bamayimayi n'abakurero n'abanyamurenge noneho kuko ibibazo by'iwacu bimeze urumva nta kuntu umuntu yabisobanura mu mwanya mutoya cyane ariko ndagerageza kubivugaho bukeya urabona ko twese twitana ba mwana amoko yose ari hariya bo baradushinja ngo nitwe twabateye muri za 1996 tubatera igihe abasore bacu bajanye na FPR kuja gufata Kongo yo babwiye abana bacu ko bagiye kubaruhura ko bagiye kubarengera ariko rero ntabwo ariko byagenze mu by'ukuri ubirebye hari abana benshi b'iwacu bigometse igice kimwe kinini kigomeka kuri bariya bagabo kariya gatsiko ka FPR kuko basanze mu by'ukuri ibyo bababwiye ntabwo ariko byagenze rero bisa n'ibihinduye bihindura andi moko avuga ko abatutsi babateye bahindura ubutegetsi kuko urumva uko byagenze ndabizi ko mu bizi byose Kabila ni kawe wari ku isonga baramujanya bariho bashira ku butegetsi ariko nanone ingingo imira z'abacu zihoraho bavuga ko twabateye noneho nyuma yabwo nibwo haje kuguma kuza ibibazo byinshi biriya byose mwabonye za redi tabara nyuma yo gutegura kudeta yo mu Burundi ntiyakora cyangwa se ntiyaba noneho bariya bantu bavuye i Burundi bahunze nibo bagiye kurema umutwe bafatikanyije n'u Rwanda rurabohereza nyuma y'uko ruvuganye na mayimayi twarabikurikiranye cyane bariya bitwa Yakotumba bashaka gusenya kariya gace k'iwacu ngo ugasigare gutyo nta muntu uhatuye hari iwacu hasigare nta muntu uhatuye mu buryo bashaka kuhakorera urumva nk'uko nari mbibabwiye n'ibirebire cyane ngiye kubisobanura indo n'indo wenda zantwara igihe kirekire ariko redi tabara yo yatangiye mu 2017 itangira nyine igiye gusenya hari iwacu harasenyutse ndahagihaba hasigaye gusipurusa 20 naho ahandi hose harashize mbere bagitangira bashakaga kugira ngo bajye babatera basenya amazu banyaga inka noneho abantu babura uko babaho babaha inzira gusimanuka yambuka ija mu Rwanda kuko ni ibintu by'umugambi muremure wateguwe wo kugira ngo abanyamurenge ntibature hariya kuko batekereza ko muri ba bana babigometseho bashobora kuzagira undi mutima wo gutera u Rwanda ariko nanone bibi by'ubusa kuko kujya nababwiye ngo abana bacu bagumye gutekereza batese ko bagiye kudufasha ariko bashika mu mijyi ndababwira nk'ingero z'umujyi wa Goma na Bukavu umunsi ufatwa imbunda zose zikomeye zari ziri hariya murabizi ko mu buti yari yaraguze ibibunda bikomeye zose zahise byumirizwa amakamyo bija mu Rwanda abana ba mbere nibwo batangiye gutekereza aba bagabo batumye ko baje kudufasha none ko barimo baratunyaga batunyaze nizo twari dufite ndababwira ko amamodoka ya mbere n'ibintu dufite zose dufite ibihamya n'ubibaha zose
yose yahise yinjira noneho abana bacu naho batangiriye kugira imitima mibi ndetse abana benshi bacu niho batangiye gupfa kuko umwana wazamuraga umutwe bahitaga bamwica kibandi mu buryo butagaragara agapfa bakavuga ko yishwe na mayimayi ku rundi ruhande kandi aribo bamwishe hapfuye abana b'abasirikare b'abayobozi bari ku rwego rukomeye bagera kuri za 60 bana b'abawufungiye b'abanyamurenge noneho abana nibwo batangiye kuvuga ati abantu rwose nda duhora dufasha abantu ariko abangaba ni abantu badasanzwe ni abantu bihariye n'abicanyi noneho bamwe muri twebwe niho twatangiye kubibona turavuga tuti ntabwo bishoboka ko twaguma muri ibi bintu turahumuka turabibona nibwo mwabonye bariya abagabo bose turi kumwe bariya sinzi murabumva batweba bariya ni abagabo twahagurukanye tumaze kuba abagabo benshi turabivuga ku mugaragaro ariko nta mwanya mfite nabibabwire zose kuko ni ibintu byanditse dufite reka tuzabigarukeho dufite umwanya wabyo dushobora kwiharirwa n'ikiganiro ariko uvuze akantu nshaka kuvugaho uti basiga gusa inzira yo kujya mu Rwanda kubera iki iyo nzira ariyo isigara noneho uko babikoraga niko intambara yatangiye muri 2017 mu kwezi kwa kane niko batangiye bashaka ngo bambuke kuko hariho inzira nyinshi bakoresheje mbere y'uko biriya biba bahamagaye abantu bacu b'imitwe bo ku rwego rwo hejuru barabahamagara bariya bari mu Rwanda barababwira ati mwebwe turashaka ko muva hariya kugira ngo igihugu tukirwanire neza muve hariya noneho ibitero tujye tubitera nyine hariya hantu tuyigarurire mwongere muhature donc ari bahafate biturutse ku Rwanda ibo niko babivuga niko batubwira ayo manama akaba mu buryo bwihise abana abanyamurenge barabwira ati izo ntizoshoboka kuko hari ikintu jewe mvuga umunyamurenge kuva imurenge niko urufi kuva mu mazi ntabwo zashoboka hariho abaziyopojejeho nicyo bashaka Mm-hmm. None urakoze cyane kandi huko ubitwemereye tuzabigarukaho ku mwanya wabyo imyigaragambyo abadukurikiye nubwo nta gihe kimwe gisigaye tuzayikabarinda tuzayivugaho twizere ko n'abandi bazatubwira bazabikurikirana kugira ngo isi yose imenye ikibazo cy'abanyamurenge isi yari irengagije igihe cyinshi mu gihe kimwe cyane mupfa muhura n'ibibazo muri kariya karere ariko nongere kwibariza akabazo k'amatsiko Lady Tabara ndabizi ko wasa n'ubikomejeho ubikomojeho Lady Tabara ivuga ko irwanira uburenganzira bwabo mu Burundi bashaka gusubira mu gihugu cyabo kuki bashobora kuba bakwihata gukomeza kwica abanyamurenge ko mubo mwavuze nabo barimo hamwe na mayimayi yo tuzi ko konferensi za kera ariko Lady Tabara abarundi bari muri Congo bavuga ko baharanira uburenganzira bwabo mu Burundi hari icyari cyakorwa kugira ngo babwirwe cyangwa se mubabwire iyi niyo ntambara mu Rwanda cyangwa muri proxy muri mitwe yenda yihishe inyuma y'ikibazo cy'u Burundi ahubwo mufite iyindi migambi hari ubwo mwari mwagiriye iyo contact ya noneho ntaragusubiza iyo contact hari akantu gatoya nshaka kubahuza kugira ngo muzumve cyane hariho aba bagenzi bacu amoko atuye hariya aba FPR yabanyuzemo kuvuga ko twebwe batwica ubwo twanze twareziste hariya hantu kuhaguma noneho igihe gakiza kuza step ya kabiri iza kuza yo kuvuga ati noneho nimubarimbure kugira niho bagira ubwoba bahave bahunge noneho abantu b'iwacu barema nyine ikintu cyo kwirwanaho gumino bivuga kugumayo no kwirwanaho nyine namwe murabuze umva n'ururimi rwumvikana n'ibintu baremye abantu b'iwacu kugira ngo birwaneho ariko kandi
bafatikanyije umugambi hamwe na FPR mu buryo bwo kugira ngo batubuze amahoro kugeza umunsi wa nyuma tuhavuye rero icyo kibazo warumbajije hanyuma cyo kuvuga ngo se ngo Red Tabara turavugana mu bantu bacu kuko Red Tabara irimwo abafrikare mu Rwanda barimwo ni bakeya ariko barimwo kandi nibo bakomanding intambara twarabimenye nibo bakomanding intambara noneho ariko ntibagaragare noneho iyo tuganira nabo ibo gusaba ngo barashaka tere yahantu kugira ngo babone uburyo batera Burundi nuko niko bimeze ariko mu basirikare b'umurenge muri hanini za uvira za Hope Plateau ikintu cyatuma bajya kujya mu baturage cyaba ari igihe mu kiza noneho urumva kugira ngo baje mu baturage intego yabo cyane cyane u Rwanda ruza rukoresha abantu bamwe kugira ngo rugere kuco rushaka ariko bababisha bari abantu bare ditabara nabo barabeshwa kuko abamayimayi babeshwa abamayimayi barabeshwa daboro hamwe kuko bafatikanyije na Red Tabara babeshwa ko ibo bazigarurira igihugu ariko FPR ntambabazi ifite kuri bari ababembe n'abafurero nukubabesha gusa kugira ngo batwice nyuma yabwo bazabage nawe urazumva ukuntu bizagenda ndabizi kandi byarabaye ntabwo ari ubwa mbere ntabwo ari ubwa mbere byaba bibaye none mukiza rero ndagira ngo ku kintu cya nyuma ibyo ngibyo kandi ndagushimiye kuzagaruka tukanabiganira kuko nibyo nkubaza ndakubaza ibintu nzi ko nuko ari bwo bwa mbere tuganira kuri uyu muyoboro wa Radio Iteme ariko jyewe ibi bintu nabivuze hashize imyaka hafi ibiri mvuga uburyo bambuka n'uburyo bivanga ibyo bintu byose ntabwo ari bishya kuri jyewe ni ukubera ko iyo ubivuze wowe uri umunyamurenge uri umu community leader uri umwe mu bantu b'abayobozi ba muri komunite y'umurenge bigira agaciro kuruta jyewe kuko akenshi iyo mbivuze batekereza ko ngo ni urwango ngo mfitiye FPR cyangwa kurwanya Kagame ariko ubundi bintubaza byose usubiye inyuma wasanga naragiye mbivuga kera cyane ndetse bamwe mu banyamurenge bataratangira no kubyamagana reka nze nkubaze kuri aka kantu bwana Mukiza kuri iki kintu cya urabona abantu bivuze ngitangiye abagudahari hari abantu bagiye bashaka gukusanya impano noneho naje kubona ka tweet ka SOS Banyamurenge aho bavuga bati Dear His Excellency Paul Kagame SOS Banyamurenge is deeply saddened by information referring to individuals under arrest while they are trying to collect first humanitarian aid aiming to support displaced Banyamurenge from Rurambo now located in Bwegera South Kivu bahana kopi witwa Yolande Makoro na RIB y'u Rwanda icyo babihereye Kagame Yolande na RIB ni ukubera ko bavuga ko umuntu ari mu maboko yabo haje kuza itangazo rikurikira ku gatwiti rigufi ryasinywe ejo ku 12 rivuga ngo abanyamurenge tubabajwe n'ifungwa ry'umubyeyi w'umunyamurenge warujanye impunzi zahunze Rurambo ziri kuri Bwegera bazitwariye amahuzo ngo bazijyaniye amahuzo abanyamurenge batuye mu Rwanda bari bakoze igikorwa gikomeye cyo guhuza ubufasha bw'ibanze bashyiraho entre parenthese amahuzo yo gufasha ziriya mpunzi ubwo uyu mubyeyi yarafashe urugenzi ava i Kigali ajya ku Bwegera yafashwe n'abashinzwe umutekano b'u Rwanda arafungwa kugeza uyu munsi yingirashize agifunzwe iki gikorwa yinga ubwo kubatumva yinga n'icyumweru iki gikorwa kirasa no gusogota imbugita mu gikomere kibisi abanyamurenge batewe na jenoside iriko ibakorerwa na mayimayi na Red Tabara turasaba nyakubahwa Perezida Paul Kagame kugira icyo akora kugira ngo uyu mubyeyi arekurwe ibi bintu nasanze harimo contradiction nyinshi ndagira ngo nkureke numara kuvuga kuri iyi commentaire
ubundi tuzakurikira iriya myigaragambyo kandi yenda uzagaruka yenda tubwire uko byari byifashe ukore komantere ariko ndagira ngo ubaze kuri ikintu nka Kagame kubona cyangwa se leta FPR ishobora gufunga umuntu utwaye amahuzu agafungirwa mu Rwanda ntafungirwe mu gihugu nka Congo yewe ntabwo nashoboye kubisobanukirwa na busa nabuze igisobanuro cyabyo cyane cyane ko maze iminsi nkurikira na televiziyo y'u Rwanda batumira abavoka b'abanyamurenge bagatumira aba community leader nkawe muri mu Rwanda bakaza kuvuga ibibazo byaho birazwi ndetse bakanasaba ubufasha niba byaba ngombwa banavuga ko imurenge hariho hakorwa genocide none bwana Mukiza kuri iki kintu cy'uyu mubyeyi mwaba hari amakuru mufite murakora ikindi ki ese mwebwe mwabibyumvise mute nubwo wumva ko ari imbugita n'ubundi sogotwa abantu nta gishashya kuri mwebwe mwabibonyemo ariko bariya abantu community leaders bo mu Rwanda bo hari pressure bashobora gushyira kuri FPL nibura akavuga bati iyo mfashanye nimuyirekere kumure kuri abantu bacu ibi bintu mwabyakiriye mute icyo nicyo kibazo nshaka kugira ngo usorezeho Mukiza hanyuma tuzagaruka ubundi yego nabimenye ku cumweru kandi umuntu ufunzwe njewe ndamuzi n'umuntu twabanye ahubwo hariya nyine nari nkuriye hariya nakoreye n'amazina yiwe ndayafite n'umwana w'umudamu ushatwe batubwira nyine ko yafunzwe donc impamvu bamwe ngo baravuga ngo nuko ngo yajanye ngo ibintu ngo bitemewe n'amategeko donc bamufatira nyine mu nzira agiye ariko harimo imyenda gusa harimo imyenda ishaje n'indi mishya abantu bitanze nyine kwakunda abantu batanga imyenda urabizi amazu yarahiye imyenda irasha abantu bamwe baza uko bameze uko bakabaye wahunganye ibiri agendaho mugenzi wiwe ni ibibazo zabaye nuzo kuri ibintu z'iwacu twarabiceketse gusa nyine abantu bakabiceceka ngo ntibasebye abandi ariko nanone byanze bikunze tugomba kubishyira ahagaragara kuko bimaze igihe cyane abantu bageze ku rwego rwo guturika bakavuga nicyo kizaduka rero uwo mwana ndamwita umwana ariko ni umudamu aragenda ashitse mu nzira baramufata baravuga ngo agomba gufungwa ubu amaze icyumweru iyinga nyine muri prison turatekereza ko wenda bazamucira urubanza kuko niko benshi bahaye babivuga bashobora gucibwa urubanza ariko mu by'ukuri twebwe turasaba ko uwo mudamu wari ugiye gutabara agomba kurekurwa kuko niba atarekuwe uko bigaragaza nyine ko hari icyo bafite kandi nubwo bagihishe kitagaragara gusa ngo bamubajije ibintu byinshi baravuga ngo se hari n'abandi bashubirije ku mupaka hariya k'umuntu wari ufite umuntu wiwe akavuga ngo reka muzane hariya mu Rwanda ngo batanga igitekerezo FPR ngo ije inama ngo batanga igitekerezo cyo kuvuga ngo ahubwo nibimuke bose ngo nibagende bose ya ntego bavuze gigerweho ngo ntibashaka ko umuntu bene uyu umwe yambuka ngo ariko barashaka ko abantu bose bambukira rimwe ngo hari aho bakeneye kuzabatuza noneho urumva aho bageze ubu bari disparate ntacyo bakwimashiriza kuko bameze baragowe kandi ababikora rero nibariya baprovoka nibo bonyine baprovoka barakina umukino noneho kugira ngo bagere kucyo bashaka kugeraho urumva ko ni ugusogota kwa gusogota nyine nk'uko babipanze niko bikomeza kugenda bimeze ariko turasaba ko uriya muntu muzukuri uriya mudamu bamurekura akaja mu bana umuntu wari ugiye gutabara ni gute umugira neza yohanwa urumva rero kugira ngo ubwirire abanyamurenge neza urimo urabiboneramo ikibazo hose aho tugiye niko tumeze dusaba muzukuri FPR leta y'u Rwanda uko uri kushoboye uriya mudamu akava muri prison barekure barogore niko navuga umuntu uzuri ukabwira umuntu iyo yakurogeye ukamubwira ati wokagira imana we gerageza uteze umugozi turasaba ngo bateze umugozi batezure muzukuri
urakoze cyane Mukiza Kigungwa umwe mu bayobozi b'abanyamurenge tuvuganye ari muri leta ya Arizona muri Amerika kandi tukaba tuzongera kuganira mu minsi ya vuba ndagira ngo nibutse abadukurikiye ko abanyamurenge bafite uruhare rukomeye cyane mu kubaka u Rwanda ndetse numwe umujije mukuru mu rubanza rwa Rusesabagina nawe inkomoko ye yari iyi murenge bari nabagitwaza hari aba community leaders bakomeye mu Rwanda ariko ibyo byose nta kintu bibwiye FPR kumva ko abantu nabo bagize contribution mu gihugu cy'u Rwanda ari ukubaka society nyarwanda ntabwo ibyo barimo babona ari byo bari bakwiriye. Mukiza urakoze tuzasubira ubuta kandi tubifurije amahirwe master kandi tuzabasengera ndetse dukomeze gukora no buvugizi murakoze cyane. Arakoze rero Mukiza Beno n'ikiganiro cyacu natwe kirimo kirasoza ndetse kiranarangiye niba hari commentaire ufite zisoza ikiganiro ubwo naguha umwanya niba hari na commentaire ushaka kuvuga kuri iyi nkuru y'umurenge umwanya n'uwawe hanyuma tugasoza Beno niba ukinyumva ijambo ni ryawe dusoza ikiganiro. Urakoze cyane Jean Paul nkurikiye ibyo Mukiza yavugaga ni ibintu biteye agahinda cyane cyane bifite ingaruka no ku baturage isura y'abanyarwanda nkuko twakomeje tubivuga. Abanyarwanda ni abantu bagenda bagira isura mbi mu mahanga y'ubutiriganya kandi ubwo butiriganya mu by'ukuri ari Kagame n'ubuyobozi bwe babizana bakabita hejuru y'abanyarwanda. Burya hari a saying they say that baravuga ngo there is no bad population but bad leaders or bad leadership. Abaturage babi babaho ahubwo habaho ubuyobozi bubi. Indi saying ikavuga ngo there is no bad soldiers but bad commanders. Nta basirikare babi babaho ahubwo habaho commanders abayobozi ba gisirikare babi. Buriya nicyo kibazo twagiye duhura nacyo mu Rwanda nta buyobozi bwiza turagira rwose na rimwe ngo buhuze abanyarwanda ngo abanyarwanda bamenye kubana noneho bunabahuze n'abaturanyi babo mu buryo bwiza bw'imikoranire uteza imbere ibihugu mu karere atari uburyo bw'intambara kwicana kwivanga mu mibereho y'abaturanyi bibere nk'ibyo ngibyo. Ubwo buyobozi turabukeneye turabunyotewe niyo mpamvu abantu barara batekereza bakora bashakisha uko ibintu byo byahinduka kuko birateza imvuru birarenga n'u Rwanda bikava muri twe abanyarwanda bigafata n'abo mu bindi bihugu urumva uwo mukongomani avuga afite ibibazo kandi bikomoka mu Rwanda. Ni ikibazo gikomeye cyane buri munyarwanda wese yakagombye kuba atekereza rwose akarwanya. Buriya nagira ngo nashaka kuvuga akantu gatoya komante imbere ko nsoza njyewe n'ubu nigeze kubikomozaho dictator umwe uriho uyu munsi niwe utegura dictator uzaza ejo. Buriya Kagame yaremwe na Habyarimana sizi nawe yageze kubivuga hano ariko yaremwe na Habyarimana imiyoborere mibi ya Habyarimana niyo yaremye Kagame. Nukuvuga ngo yaza kugira ubuyobozi bwiza Habyarimana akashyiraho imiyoborere myiza y'uko simburana ku buyobozi ntabwo Kagame aba yarabayeho. Kagame ni umunyeshuri mwiza wa Habyarimana rwose wagira ngo ni incarnation, ibyo bita incarnation wagira ngo ni Habyarimana uretse ko iwe amurushije nyine yabaye umunyeshuri we hari ibyo bita ngo wigisha intore guhamiriza bwacika kurusha. Rero yabaye umunyeshuri wa Habyarimana
ariko we noneho aramusha ashiramo ubugome bw'indenga kamere ariko ntiyuje kureba aho ze nkubikira Habyarimana na bagenzi be bakanyarengwe bari zinde bajya gukora kudeta bafite ubukuntu bari barumvikanye kuzajya basimbuwe mu kubuyobozi nta gahunda yari hari yo kuvuga ngo Habyarimana bikinani cyane ni abagome n'abagambanya gume ku butegetsi ariko akimara kugera ku butegetsi nibyo bintu yahereyeho bakanyarengwe abagira bari mu iseminari bari zinde abafunga bakatira igihano cy'urupfu nyuma yahaza kuba kuri burundu ubwo nyuma yaho rero abanyarwanda bo mu mahanga yasanze avuga ngo abasinge babirukanye ariko ntiyanabacyura kuva nayafata ubutegetsi baguma mu buhungiro ahubwo azana n'iyindi mvugo itaravuzwe n'abamubanjirije bakayibana n'abandi aravuga ngo u Rwanda ni ikirahure cyuzuye kidashobora wongeyemo amazi yameneka ubwo ibyo bintu byo kurya bagisibe bari barafatanye ubutegetsi agakuraho uburyo bwose bwo kugira ngo hasimburanwe ubuyobozi bumwe buveho bujya ubundi yarangiza ikibazo asanze cy'impunzi abanyarwanda bari mu buhungiro ntagira icyo gikora ahubwo akemeza ko u Rwanda rwuzuye badashobora gutahuka ahubwo agahitamo umurongo wo kuvuga ngo ni ikinani cyane ngo abagome n'abagambanya akavuga ati njye ntabashobora ibyo nibyo byatumye habaho abo yahemukiraga mu Rwanda byatumye basanga inkotanyi abanyarwanda b'impunzi bajya mu nkotanyi n'umutima wose bahagurukira kurwanya ubutegetsi n'umutima wabo wose noneho niho Kagame koko yazamukiye araza ariko aza afata amasomo ya kinani wa mbere noneho agaruka we ari kinani cya kabiri ku buryo ubu atekerezaho ko nawe nta cyamushobora ari kinani yananiye abagome n'abagambanyi yananiye abantu bose atekerezaho ko bamwangaga ariko amakosa y'aba badikiteta bose nuko icya mbere iyo bita abantu bamwe ngo ni abanzi b'igihugu n'abanzi babo barabananiye bibagirwa ko ntawabateye cyangwa se ntawabarwanya mu iduka bashinze cyangwa se muri kampanye y'ubucuruzi runaka bashinze abo bita abanzi ni abantu babo b'abenegihugu abanyarwanda bagenzi babo bashaka kugira uruhare mu miyoborere y'igihugu banganyamo uburenganzira bafitemo ubushobozi bungana bafitemo uburenganzira bungana ijana ku ijana ariko noneho bakumva ko abandi banyarwanda badakwiye kugira uruhare mu miyoborere badakwiye gutanga ibitekerezo badakwiriye kuvuga uburyo igihugu cyagombye kuyoborwa ubivuze akitwa umwanzi w'igihugu inyangarwanda igihe cya Habyarimana nyuma ibigarasha ku bwa Kagame iyo miyoborere rero ni mibi cyane nizo zangaza zose ibyago byose bishingira bikatuvamo bikagira mu baturanyi byarangiza bikagaruka yumvisha abanyarwanda ati abaturanyi bacu bose baratwanga ubwo akabayizoretinga igashaka kubashyiramo ati mugire ubudasa dore ndi umunyarwanda mu banyarwanda ntahumburiye n'abandi ariko iyo miyoborere mibi nk'uko nabivuze imeze nk'ibihugu byose by'igitugu za North Korea n'iki abanyarwanda abanyarwanda uko u Rwanda rwabaye ubwami bwose bwagiye buhuriramo bukaba ubwami bumwe bw'u Rwanda tukaza nyuma y'imipaka uko yakaswe tukagirwa u Rwanda rukaba u Rwanda uko rungana twese turi abanyarwanda ariko nyuma yaho dufite n'abavandimwe bo mu karere twese twagombye abanyarwanda kubana nk'abanyarwanda ariko noneho byarenga imipaka tukabana nk'abanyafurika nk'abantu muri rusange tukabana n'isi yose ibyo bintu byo kutwinjizamo ngaho baratwanga bashaka kuduhemukira ibyo ni ibintu bye ahimba byo kugira ngo yigumire ku buyobozi agahora yohereza abana b'u Rwanda muri Congo bagapfirayo akabohereza hehe iyo reba wa muhungu wa Idriss Deby yaraje umuhungu wa Idriss Deby uheruka gupfa perezida wa Chad umuhungu yaje kugisha inama akenshi buri rushobora no gusanga yenda ashaka
ingabo z'u Rwanda kugira ngo zije kubafasha beka abana b'u Rwanda bamaze kubagira nk'abacakara bamerese neza bohereza ahantu hose bakajya kugwayo nta wusobanura ngo haguye aba naba nta wuvuga ati aba bapfuye byagenze gutya ni ingorane abantu bose bagomba guhaguruka kugira ngo ubuyobozi bubi nk'uko nyine nabivuze yivugiye ko kuba ananiwe kuva ku buyobozi byaba bisobanuye ko yananiwe kuzamura abaturage ngo haboneke uwamusimbura ubwo ahinduye itegeko nshinga yabaje kugira ngo akomeze kuyobora nabi nibyo biriho nibyo turimo kubona nibyo ibyo bibazo biri mu karere nibyo bibazo abanyarwanda bafite by'ubukene nibyo bibazo akomeje kuyobora nabi nk'uko yatangiye ayobora nabi ubwo igihe nyine nk'uko tubivuga igihe cy'abanyarwanda guhaguruka bakarwanya ubutegetsi ikindi cya kabiri buri munyarwanda nsoza icyo navuga ikintu ashoboye kuba yakora kugira ngo yinjize ifaranga mu mufuka yirwane abanyarwanda pe ubukene turabizi ko bumeze nabi ku banyarwanda hano mu gihugu yewe n'abamuhunze mu karere aho ngaho hose ariko buri munyarwanda agerageze akora igishoboka cyose igihugu cyacu turabizi ko barakibye bahora bakiba iyo urebye aya mazu azamuka mu Rwanda ubaye uti aya mazu ibyo wumva ngo Kigali yubatse ukabaza uti inzu ni iyandi inzu ni iyandi biragoye kubona nyirayo amazu arazamuka ariko ntumenya ni ayande ni abajura ni agatsiko ka Kagame kiba buri munyarwanda wese ni ugukoresha uko ashoboye agakora igishoboka cyose kugira ngo abone ifaranga mufuka aharanire impinduka ariko ibintu byo mu Rwanda byo hari igihe ubitekerezaho ukumva ukageza kunywa painkillers kugira ngo ubashe gusinzira uwo munsi ko ni ibintu abanyarwanda kwe guhaguruka bakarwanya byagombye kuba byarahindutse ejo hashize nibwo umuntu yakifuje ko biba byarahindutse rero twese ni ugushyiramo imbaraga buri muntu wese agakora icyo ashoboye kugira ngo impinduka twese dukeneye zigerweho urakoze Jean Paul Benoni ntabwo nagushimira bihagije ni wowe ukoze kandi ndagira ngo mbonereho no kubwira abadukurikiye ko ikiganiro cyacu tugishoreje ahangaha wakoze cyane ndetse nongere nshimire Mukiza Kigongwa nawe waje kudusanga muri studio mu gice cyacu cya kabiri ndizera ko mwumvise ubutumwa bwe n'ubutumwa bwo gutabariza abanyamurenge ndetse nta muntu wari ukwiriye kuba aba ikintu nka object kumva ko kubera ko ufite agenda runaka ugafata amaraso y'abanyamurenge cyangwa se y'abantu bari bose akaba ari bugira ikiraro biriya bintu bikwiye kwamaganwa buri munsi buri gihe kandi imaze gukorwa inshuro nyinshi n'umuntu umwe akenshi atagira ingaruka ari nayo mpamvu bituma akomeza kugenda yiyongeza yiyongeza mwakoze rero abo twabanye mwese mugira ibihe byiza aho muri hose kandi tuzakomeza kuganira kuri izi ngingo ijoro ryiza cyangwa se igitondo cyiza Benone nawe ndetse Mukiza ijoro ryiza n'abandi abakunzi bacu ba Radio Amahoro aho muri hose mukomeze mugire ibihe byiza. Shaka Radio Iteme, wumve Radio Iteme, ni radio yacu, ni radio yanyu. Radio Iteme, ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda. Cherchez Radio Iteme, écoutez la Radio Iteme. C'est notre radio, c'est votre radio. La Radio Iteme, c'est le centre, la source, le moteur, la solution de tout ce qui veut le bien-être des Rwandais. Ninde wakirenga gizabo bangana ninde ubona mahari ari inzira nyinshi
curuza moko gaya buri isoko to mumucho karande tubigeri hambe abashaka intambara barinde rubusa Kamateka azeru